Bon baje kubasuhuza mwese nitwa Kanyamibwa Jacques ndibanda ku iyicwa rya Perezida Habyarimana tariki ya gatandatu z'ukwa kane muri 1994 byabaye ngombwa ko bemera imishyikirano yabereye muri Tanzania kuva muri 1992 kugeza muri 1993 amasezerano yavuye muri iyi mishyikirano agasinywa tariki ya kane z'ukwa munani muri 1993 niyo yabemereye kuzana mu mujyi wa Kigali igice kimwe cy'abasirikari babo ibata imwe ku mpapuro. Izo ngabo za FPR zageze i Kigali tariki ya 23 z'ukwa 12 muri 1993 zisanga ingabo z'Abafaransa zari mu Rwanda zo zaratashye tariki ya 13 z'ukwa 12 muri 1993 nk'uko amasezerano yabibasabaga. Ingabo za ONU zari zaratangiye imirimo yazo mu Rwanda ku mugaragaro kuri iyi tariki nizo zagombaga kurinda umutekano w'Abanyarwanda mu gihugu cyane cyane mu mujyi wa Kigali ahari harahinduwe akarere katarangwamo intwaro nk'uko bigaragara mu ibaruwa y'aya masezerano Protocole d'établissement de la zone de consignation d'armes d'à Kigali. Iyi nyandiko yasinywe tariki ya 20 z'ukwa 12 1993 na General Kagame ku ruhande rwa FPR, Augustin Bizimana ku ruhande rwa MINADEF, General Dallaire ku ruhande rwa MINUAR na Colonel Marshall nk'umwanditsi. Kuva kuri iyi tariki, Kigali yagiye mu maboko ya MINUAR. Ibigo byo muri Kigali byashyizwemo amatsinda y'abasirikare ba MINUAR aribo babikaga imfunguzo z'ahabika imbunda. Aho indege ya Habyarimana yarasiwe ntabwo hari mu maboko ya FAR nk'uko bivugwa ahubwo hari mu maboko ya MINUAR. Muri iyi nyandiko kandi buri ruhande rwari rwaratanze urutonde rw'intwaro rufite FPR muzo yatanze harimo na za misile. Ibi bikemezwa na Dallaire mu gitabo cye yanditse Je serai la main du diable ku ipaji y'ijana na 12. Ibi ntabwo byari ibanga kuko izi misile FPR yari yarazikoresheje ubugira kabiri. Tariki ya 7 z'ukwa 10 1990 yarashe indege ya FAR yo mu bwoko bwa Islander yari muri reconnaissance hejuru ya Ntoma mu Mutara. Igomba komanda ruterana na leta ntavuga imana. Tariki ya 23 z'ukwezi kwa 10 1990 Inkotanyi nabwo zarashe na misiri kajugujugu ya FAR yo mu bwoko bwa gazeri. Igwamo leta tuyiringire ikomerekeramo bikomeye komanda Kanyamibwa ariwe muvugana muri aka kanya. Mu kwezi kwa mbere muri 1994 zatangaje ko zibujije indege zose kunyura hejuru ya CND. Muzi ko CND yubatse muri pororonjoma ya piste z'ikibuga cya Kanombe. Iki kibuga gifite piste ebyiri 28 n'icumi ni ukuvuga ko indege ihagurutse i Kanombe kuri piste 28 cyangwa ishaka kuhagwa kuri piste icumi zinyura hejuru ya CND. Kuzibuza bivuze iki? Bivuze ko hasigaye gukoresha gusa umuyoboro Kanombe Masaka Kabuga kuri piste 28 muri aterrissage n'icumi muri décollage. Kugira ngo inkotanyi zerekane ko zidakina tariki ya 8 z'ukwa mbere 1994 abasirikare bari muri CND arashe na mitrayeze ku ndege y'ababiri yo mu bwoko bwa CSA-30 yashakaga kugwa i Kanombe ikoresheje piste 10. Kuva uwo munsi nta ndege yongeye kuhanyura. Ibi byateye icyuka cy'ubwoba mu bapilote bakoreshaga ikibuga cy'i Kanombe kubera amakuru yahwihwiswaga ko inkotanyi zari zifite misile muri Kigali. Ni muri urwo rwego bepilote ba Falcon 50 ya Perezida Habyarimana batangiye kumva ko zishobora kuba ari we zishaka kuzarasa. Batangira gukoresha procedure za gisirikare zo kugera ku kibuga bagendera hasi. Ariko ibi bishoboka gusa iyo ari ku manywa. Niyo mpamvu tariki ya gatandatu z'ukwa kane 1994 babakerereje i Dar es Salaam kugira ngo bagere i Kanombe nijoro bakoreshe procedure zisanzwe babone uko babarasa bazi neza inzira bari bunyure.
ko wavuze ko I Kanombe hari inzira ebyiri FPR igafunga imwe iki ibisobanuro byatanzwe ni ibihe mwebwe mwabibonaga muti Ndo kwa hangaha namubwira ko FPR isaba kugira ngo negeze kongera kunyura hejuru ya CND kuko yabanje kubisaba ibinyujije muri menwari usibye ko nta gisubizo cyatanzwe kuko babonaga bibangamiye abakoresha ikibuga cyo Kanombe nibwo FPR yakoresheje nyine ririya terabwoba birasa kuri ya ndege nababwiye ya CSA 30 y'ababiriki nuko nta gisubizo yari yarahawe ariko ubundi nkuko bigenda mu yo bagiye gukiraho ikibuga nabo bapfa ku cyoriyante uko babonye bacyoriyante bakurikije aho imiyaga ituruka Nuko uvuga ko rero hari Kanombe ikibuga ari oriented eastern west nuvuga ko imiyaga myinshi turuka mu mujyi yerekeza Kanombe cyangwa se gaturuka za Masaka yerekeza mu mujyi Nuko uvuga ko rero nkuko yabivuze mu gufunga inzira imwe hari hasigaye inzira imwe gusa yo gukoresha yari bangamiye abakoresha gakiriya kibuga kuko nuko uvuga ko mu gihe de condition ubundi zagombaga gukoreshwa ari zo guturuka mu mujyi donc baba gobrije guturuka imasaka kuko ahadi hari hafunze FPR yo impamvu yatangaga yavugaga ko ari ukubera umutekano wayo yo kugira ngo abantu bari mu ndege ngo batabona ibyo FPR ikora muri CND ariko iyo urebye kubera ko CND yeregereye ikibuga nta namasogodi ndege imara hejuru ya seni abapiloti rero ntacyo bo bashoboraga gukora nyine ubwo baremeraga bagakoresha izo kondisiyo zari zimeze gutyo kuko aho kugira ngo uraswe wakoresha izo kondisiyo guverinoma y'u Rwanda nayo ntacyo yashoboraga kubikoraho abantu bashoboraga kugira icyo bakora ni minwari kuko nk'uko nababwiye niyo yari ifite inshingano zahariye mu mujyi wa Kigali Kubera ko mu masezerano ari ya nigeze kubabwira kuko iriya document yasinywe yo gushyiraho akarere katarangwa mu imbunda mu mujyi wa Kigali kuko kari akarere kanini katurukaga irya za Kabuga kakagera kuri Nyabarongo ugana mu Bugesera kuri Nyabarongo igitarama ukagenda ukagera irya hejuru za Surungi nuko ko nta musirikare wagombaga kuba afite mu imbunda muri ako gace ni muri urwo rwego rero ibigo bya gisirikare ubundi habaga hari umubare wari waragenwe na minuwari ko abarindaga izamu noneho hakaba hari mu itsinda rya minuwari gira ngo muribuka mu gihe mu iyicwa ry'abasirikare bari yabo bababirigi ko babajyanye muri ka Kigali kubera ko harimo ibiro bya minuwari doko abo ba minuwari rero bari muri ka Kigali no kukimihuru abari bahari ikami bari bahari ikanombe bari bahari kuri gendarmerie bari bahari bashinzwe kureba ko nta musirikare usohoka na mu imbunda ni nabo babikaga jito bwo kuko nabivuze ibunda za zamagaze daro usibye abo babaga babotorije umubare wari uzwi wabararizaho doko nuko byari bibeze byari biri murari ya masezerano iri ya nyandiko nakubwiye ushobora kuyibona rwose indomero yawo irahari kuko ni dossier ihari ya consignation y'imbu guverinoma y'u Rwanda rero ntacyo yashoboraga kubishyiraho kuko byari biri mu masezerano ni nka kuriya bavuga bati bemeye bate kugira ngo inkotanyi zize muri CND dogo ibyo nabyo ni byaremejwe mu masezerano na bibiliya rero byo gukora kariya karere katarangwa mu imbunda kuko bavugaga ko mu gihe bari babaga bari kuvanga ingabo n'iki kugira ngo abarimo bari baragiye muri za guverinoma bashobore kwidagadura muri ako karere nta rwikekwe nicyo cyatumye bashyiraho ziriya kondisiyo kuko nakubwira ko nkatwe ku kibuga kubera ko bagezeho baravuga bati ntabwo indege bashobora kuzifungira muri hangare kuko zakoraga ibintu bya evacuation sanitaire ariko kugira ngo indege izave ku kibuga twagombaga gusaba autorisation muri minwa dareri niwe wotorezaga ko indege y'u Rwanda ya gisirikare ijya muri misiyo doko akaba ari we uyoturiza kugenda ukamubwira aho ugiye n'abantu ujyanye n'igihe uragarukira
usibye ko ibyo nabyo byigeze gufasha mu rubanza rwa kabiri kuko hari ahantu bavugaga ngo yagiye ngo kajugujugu zamujyanaga ngo ariko gukoresha amanama avuga ko bitashobokaga kuko dareri niwe wotorizaga bituma la sorti y'izo kajugujugu doko nuko byari bimeze doko kuvuga ngo abantu bararangaye bo barangaye muri negotiation erega ntabwo barangaye muri biriya gusa ndumva nicyo gisubizo ntabwo wasinzi niba reka nkubaza akantu gashamikiyeho nk'umuntu ujijutse noneho wabonye cyane la notion de souveraineté ibyerekeranye no kuba igihugu cyigenga mu gukoresha kuba ibyo bintu ntabwo ubwo ngubwo nk'ubu wabisobanura gute umwana w'iki gihe cyangwa natwe tutabyumva gute uko igihugu ngo gifite souveraineté kandi utubwira ati icyo gihe abongabo nibo baducungiraga ibikoresho nibo baduhaga guhaguruka notion de souveraineté wayisobanura gute ubwo simbizi kuko icyo gihe sinzi niba guverinoma y'u Rwanda yari igifite souveraineté d'autant ko nakubwiye ko ububasha bwose bari barabuhaye Nations Unies doko bari barabuhaye MINUAR doko icyo kibazo cya souveraineté rero cyari yenda kuzagaruka bamaze gushyiraho inzego doko ziriya nzego za politiki n'iza gisirikari iyo zimara kujyaho nta yenda niho iyo souveraineté yari kugaruka kuko muri kiriya gihe ubajije uti ninde wategeka u Rwanda sinzi niba wabona igisubizo sinzi niba bikugeze nakumira barashe misile ebyiri imwe igashwanyaguza Falcon 50 yari itwaye Perezida Habyarimana na Perezida Ntaryamira w'u Burundi n'abari bari kumwe nabo barimo abaminisitiri babiri b'u Burundi chef wa etamajoro y'ingabo z'u Rwanda General Nsabimana abayiguyemo bose n'abantu 12 ukizemo n'abapilote batatu b'Abafaransa tariki ya 25 z'ukwa kane 1994 nibwo ibisigazwa by'izi misile zatoraguwe muri filime ya Masaka n'abaturage bahungaga imirwano urupfu rwa Habyarimana n'abari bari kumwe rumaze gutangazwa nibwo muri Kigali hatangiye ubwicanyi bw'abitwaga ibyitso by'inkotanyi na bamwe mu banyapolitiki b'amashyaka yari ahanganye na MRN ku ruhande rw'ingabo z'u Rwanda indege Habyarimana imaze kuraswa hakurikiyeho gushyira mu bikorwa plan yari yarateganyijwe no kurinda umujyi wa Kigali igihe FPR yaba yubuye imirwano icya mbere kwari ukubuza inkotanyi gusohoka muri Seneti ibi byarakozwe ku mugoroba ku itariki ya 6 z'ukwa kane inkotanyi zikiri muri Seneti byaje kubangamirwa n'ubusabe bw'amaheri ya General Dare mu nama yabereye muri etamajoro ku mugoroba ku itariki ya 6 z'ukwa kane agasaba ko ingabo z'u Rwanda zisubira mu bigo ngo kugira ngo ibiganiro bishoboke Karumera situation de la ville de Kigali nkuko yabivugaga abizeza ko minuwari ye yishingiye kuzabuza inkotanyi gusohoka muri Seneti minuwari ntiyigeze na rimwe irageza kubuza FPR gusohoka muri Senide ibyakurikiyeho murabizi hari abavuga ko abasirikare 2500 ba minuwari batari bahagije kugira ngo igire icyo ukora nyamara operasiyo turikwazi y'abafaransa yari ifite umubare nk'uyu w'abasirikare yashoboye gukora akarere k'amaprefegitura atatu katarangwamo ubwicanyi n'imirwano minuwari yo ntiyanabashije kurinda abahungiye mu bigo byayo na Stade Amahoro yewe n'abanyapolitiki barindwaga nayo bose barishwe ikindi kitumvikana ni ukundi ingabo zishinzwe amahoro bazicyuye mu gihe abanyarwanda aribwo bari bazikeneye ngo zibarinde ni muri urwo rwego ingabo z'amahanga zari zaje mu Rwanda mu rwego rwo guhungisha abanyamahanga aho kugira ngo zikoreshwe babarindire mu gihugu zikingire n'abanyarwanda nk'ingabo z'abafaransa zo muri operasiyo amarilisi zaje ku itariki ya 9 z'ukwa kane zigenda tariki ya 14 z'ukwa kane abanyarwanda baramarana
ibi byagiye binagaragarira kandi mu byemezo byagiye bifatwa n'umuryango w'abibumbye nk'icyo ku itariki ya 17 z'ukwa gatanu cyari gifite ibice bibiri. Icya mbere cyari ugukomanyiriza u Rwanda kugura intwaro cyahise gishyirwa mu bikorwa n'ibihugu. Icya kabiri kwa kongera umubare w'abasirikari ba minuwari bakagera ku 500,500. Kuva ubwicanyi butangiye muri Kigali, ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda ntibwahwemye gusaba minuwari kubuhuza n'ingabo za FPR ngo bashake uko bahagarika intambara, imbaraga bazishyire mu guhagarika ubwicanyi. Kugeza ubwo ku itariki ya 12 z'ukwa kane, ho komandoma ya FAR yafashe icyemezo cyo guhagarika intambara ku ruhande rwayo. Cessez le feu unilatéral. Inkotanyi zo zikomeza kurwana, ariko kubera igitutu baje kwemera guhagarika kubonana na FAR, ariko delegasiyo zombi ya FAR yari iyobowe na General Gatsinzi, ya FPR yari iyobowe na Kayonga ntacyo byagezeho. Intambara yarakomeje, abantu bagumya kwicwa kugeza tariki ya 4/7/1994 ubwo FAR zafashe icyemezo cyo gusohoka mu mujyi wa Kigali. Utundi turere intambara yarakomeje, usibye muri zone Turquoise yagenzurwaga n'ingabo z'Abafaransa hagati y'itariki ya 22 z'ukwa gatandatu 2021 z'ukwa munani. Ku itariki ya 17 z'ukwa karindwi 1994, ingabo z'u Rwanda n'abaturage barenga miliyoni bambutse umupaka bahungira muri Congo. Abanyuze muri zone Turquoise binjiriye Bukavu bashyirwa mu makambi kuva Uvira kugera Kavumu. Abinjiriye Goma, abarokotse indwara ya kolera bashyizwe nabo mu makambi munsi y'ibirunga. Kugira ngo mvuge ku byerekeranye na Jenoside yabaye mu Rwanda, ijambo Jenoside ngira ngo abenshi cyane cyane nka rubanda ntabwo babisobanukiyeho. Iri jambo ryabanje gukoreshwa mu mwaka w'1948. Ni ijambo ryahimbwe n'umuntu w'umuhanga, cyane cyane barikoresha kubera ibyari byabaye mu Budage mu mwaka w'1945 kugeza 1945, intambara ya kabiri y'isi. Kubera Abayahudi bishwe n'Abanazi bumva ko hari igikorwa cyagomba kubaho bwite cyihariye cy'uburyo abo bantu bapfuye. Icyo gihe rero iryo jambo nta handi ryigeze rikoreshwa uretse mu Bayahudi. Hari ahandi numvise rikoreshwa, hari muri Arumeni, ariko ntabwo ibyo bintu byagize impact nk'ibyo mbese nk'ibyabaye ku Bayahudi ku ntambara mu ntambara y'isi ya kabiri. Mu Rwanda rero, muri Afurika yose, irabona iryo jambo ryakoreshejwe, ariko ku bantu bato ntabwo bazi ko iryo jambo ryatangiye mbere y'intambara y'1990. Ntabwo babizi. Iri jambo ryakoreshejwe turiho twe, ndavuga wenda bangana nanjye, mu mwaka w'1963. Ntabwo ari rishya rero. Iri jambo ryarakoreshejwe kubera ko inyenzi zarateye zigera mu Bugesera ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 12 mwaka w'1963. Izindi zijya ahantu bita mu Bufundu. Mu Bufundu ho harafashwe ndetse batangira no gushyiraho abayobozi b'inyenzi.
ntabwo ariko byamaze igihe kuri 2023 niho hatangiye kuvugwa ko inyenzi zatsinze ari ungatu twari I Kigali kuri tariki ya 2021 nyine ari hafi ya Saint Famille ntabwo nashoboye gutaha Nyamirambo kubera ko ibintu byari bikomeye abantu benshi rero barafashwe cyane abatutsi bari muri mu ishyaka rya runari ababaga muri Kigali abahani nta bombazi abandi barafashwe cyane mu bufundo ndetse mu bufundo n'abaturage baho barishwe muri mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu bwari bwo bwa mbere yewe mbona umurambo w'umuntu wapfuye areremba kuri Nyabarongo muri Nyabarongo kubera ko izo ntambara z'inyenzi zabaye turi muri vakansi yaga bwo najyaga kwiga muri groupe scolaire uyu murambo bwari bwo bwa mbere byo nabonye bamwe basa n'aba ubwo amagambo menshi kuri uwo murambo ntabwo ari ngombwa kwikorera kubigira aha ngaha ariko icyo ngira ngo mwumve ni uko iri jambo jenoside ryakoreshejwe muri iki gihe hakaba rero mu rwanda hari umuprofeseri muri groupe scolaire wari warohejwe na UNESCO kwigisha igifaransa witwa Viomen Viomen bagira irindi zina ry'igitsina mu nyuma yo gushaka kugira ikirisito sinzi ariko uwo Viomen yaje kuyoborwa n'abanyeshuri bamwe bunzi cyane n'uwitwa Faustine ariya padiri wanditse ibitabo Alexis Kagame na Alexis Kagame niwe witwa Faustine Kagame ngira ngo yabaye n'umujurnalisti mu minsi yashize ariko icyo gihe yari umwana bigaragara abo bantu rero uwo mugabo Viomen we yahere ko ademisura ni ukuvuga ko mu kwezi kwa mbere dufunguye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na kane ntabwo yongeye kwigisha twamwumvise yageze i Buraya adekarara ko mu Rwanda habaye jenoside abijyana muri Romonde Romonde yanga no kuvuga ariko babijyana ku mugabo witwa Bertrand Russell yari umuntu ukomeye cyane kandi ari iby'ubukiremwa muntu ari na porofeseri Nyango muri Universite sinzi niba ari Oxford cyangwa niba ari iyindi arabemerera niwe baranze bika ko mu Rwanda habaye jenoside icyo gihe perezida Kayibanda yafashe ijambo arangiza avuga ati abanyarwanda bose bari hanze bashobora gutaha ibyo yavuze bitari byo ni ibihe bwana Janvier ngira ngo ayo magambo ya Rudasingwa nk'uko umaze kuyumvira arimo agashinyaguro arimo kwirengagiza ukuri kw'ibyabaye ndetse no gupfobya jenoside kutubwira rero twebwe nk'abacitse ku icumu ko ihanurwa ry'indege ryaba ari ryo ryaba ryateye jenoside ntabwo ariko tubibona ni nacyo cyatubaye cyane kubera ko twe turabizi neza cyane ntabwo jenoside ijya kuba yaba itarateguwe yarateguwe ishyirwa mu bikorwa ibyo byose turabizi nk'unyuremo muri makeya nakwibutsa bimwe na bimwe muri 59 abatutsi barasenyewe barirukanwa barirukanwa inka icyo gihe nta ndege yari yahanutse uribuka ubwo bavugaga ngo mbonye umutwe akubise urushyi hanyuma ngo mu maranga ndetse no kundinza abatutsi bakicwa ngo urwo rushyi niho rwumvikaniye nta ndege yari yaguye aho hantu 73 abatutsi barapfuye baratwikirwa baricwa nta ndege yari yahanutse I Bugesera ikibirira mu myaka ya za 1992 abatutsi barishwe ndetse baranatwikirwa ibyo byose nta ndege yari yahanutse twe rero twebwe iyo bivuze kuriya ubupfo bwa jenoside bikaba byaratubabaje ikindi cya kabiri cyatubabaje ni ukuvuga ngo umuntu wahagarutse jenoside yabaye amahanga yose ayireba baradutereranye isi yose iradutereranye uwo perezida Kagame avuga n'umuryango RPF niwe wahagaritse jenoside iyo rero uje kuvuga ngo ukaza ukagereka ibyaha ku muntu wadutabaye twebwe tuba tubona ibyo bintu bitubabaza kandi bidushimisha ubushize twaravuganye nkubaza kuri ibyo umuryango RPF n'uwahagaritse jenoside ndakubwira nti Rudasingwa yari majoro mu ngabo za FPR
yayibereye umunyabanga mukuru mu gihe kitari gito leta yayobowe na Perezida Kagame yayigizemo imyanya ikomeye no kuvuga ko rero mu bahagaritse genocide na Rudasingwa arimo ibyo vuze nibyo yari umwe mu bari bakomeye muri FPR ndetse ari no mu bagendaga rwose batabariza abanyarwanda yarashinzwe mobilisation muri FPR avuga ko genocide iri mitegurwa iri mikoro ikidutangaza uyu munsi rero nuko aza kirengagiza ukuri azi nawe yavuze kuri twese twumva atari umuntu usobanutse twumva ari umuntu ufite ikimukoresha twumva ari umuntu ushize inda ye imbere twumva ari umuntu ushaka gukora politike kukwikunda akaba ari politiki idakwiye gushyigikirwa ariko mu kiganiro twagiranye yavuze ko ibyo byose yavuze muri iyo myaka kugeza mu mwaka 2004 yitandukanyije wenda na cyangwa RPF yemeye ko yabeshyaga ndetse abisabira n'imbabazi ibyo nibyo bidutangaza kuvuga ngo arasaba imbabazi nde ubona asa n'umuntu ushaka nk'ushaka kujya mu kwaha nako ari mu kwaha k'umuryango wa Habyarimana ngira ngo haratekereza ko bazamuraga imitungo yabo kuba yarananiwe kuba mu Rwanda akananirwa gukora akazi n'umwanya yari afite akaba atangiye guhimba ibinyoma ahubwo akwiye kujyanwa mu butabera reka twumve icyo bagenzi bawe babivuga ko bwana Masozera wumvise ibivugwa na Janvier Forongo wo muri Ibuka mu Rwanda wowe uyoboye urubuga rwa interneti rwitwa Ibuka L wigeze no kuba umunyabanga nshingwa bikorwa wa Ibuka wowe ubivugaho iki bwana Masozera ibivugwa na Rudasingwa bikaba bitemerwa na Ibuka yo mu Rwanda mbanze mvuga akantu gato itandukanirizo hagati ya Ibuka L na Ibuka ntabwo amazina ajya gusa ariko ntabwo biyoborewe hamwe ariko byose bivugira abacika cumi sibyo nibyo nakurikiye cyane cyane nasomye inyandiko yanditswe na Rudasingwa mfite uburyo nyumva avuga ko indege ari imwe mu mbarutso ya genocide y'abatutsi numvise nibyo Forongo avuga warasa n'uvuga ko kuba indege yaraswa cyangwa kuvuga ko indege yaraswa bikaba imbarutso bikuraho bya bintu byo gutegura genocide aho ndumva ntabwo mbyumva kimwe na Forongo nemeranya nawe ko genocide yateguwe igashyirwa mu bikorwa ariko ko kuriya kurasa indege kwabaye nk'ifirimbi itangiza igikorwa kibi cya genocide ntabwo rero umuntu yavuga genocide y'abatutsi ngo akuremo ikibazo cyo kurasa indege ibi mvuze kandi ntabwo bisobanura ko ndewe mvuga ko Rudasingwa ibyo yavuze ari ukuri aho yari ari na Perezida Kagame arega na RPF niwe uhazi n'ibyo azi niwe ubizi njye icyo mvuga ni uko hari icyifuzo mporana amasozera cyo kumenya neza umuntu wahanuriye ya ndege havugwa byinshi byose ndakurikira ngasoma nkandika nkabika nifuza ku giti cyanjye kuzamenya neza umuntu warashiriye ndege nkabyifuriza n'abanyarwanda kuko yenda bizafasha abazadukurikira mu mitekerereze myiza ya genocide yatubayeho n'ingaruka zayo impamvu mvuga ibi nuko mu gihe gito cyabanjirije genocide mu Rwanda hari umwuka uremereye uribuka mugenzi umuntu nka Katumba yarapfaga abantu bagashira igikondo abantu nk'abarwambuka bakicwa ibugesera abatutsi bagashira n'abandi rero ntekereza ko umuntu wafashe icyemezo cyo kurasiriya ndege atarayobewe ibi bintu uwo ari we wese wabikoze yabaye nk'ufasha ahantu hamenetse lisansi we agashyiramo igishirira cy'umuriro njye nuko mbibona ntibivuga ko rero wateguye ibyabaye nyuma cyangwa se yari muri iyo miteguro ibyo byose nicyo nifuriza amateka kuzatwereka nkaba nifuza ko byazaba nkiriho nkabimenya twagira amahirwe bikaba kare nk'abanyarwanda muri rusange ariko se ibi byavuzwe na Forongo ko 59 abatutsi barapfuye 73 nabwo barapfuye muri za 91 90 abagogwe mu Bugesera ikibirira no ku Kibuye barapfuye bishaka kugaragaza ko niyo indege itaraswa umugabe nk'uko uvugwa gutegura genocide wari wabaye atanga ingero z'imyaka yose kuva muri za 59 ibyo avuga ni by'abatutsi barapfuye muri icyo gihe cyose kuva za 59 barapfuye za kibirira ariko
ibyabaye 94 bifite umwihariko. Nukuvuga ngo umwihariko wa genocide muri 94 nuko yakwiye igihugu cyose yita abatutsi bose mu mpande zose z'igihugu. Nteka ko iyo ari nayo genocide yemewe naroni ibindi byose twabiganiraho na amateka yacu tugomba kwakira uko yabaye n'ibimenyetso byagaragaza ibishobora kuba ikaba ari nayo mpamvu ngaruka ku kibazo cy'umuntu warashiriye ndege cyane cyane noneho nk'uko umaze kuremera ibyo byose nawe yarabize jyewe rero nkaba numva icyo kintu twagikomeraho tukamenya warashiriye ndege ntituvuge ngo nk'abashitse ku icumu kumenya munyumve neza ntabwo ndumvuga ngo ibyo Rudasingwa yavuze ni ukuri ndavuga ngo hari ikindi kintu kiyongereho mu byo dusanzwe twumva kiyongereho ko noneho biriho bivugwa n'umuntu wari mu nzego zikomeye muri RPF niba abikorera ko yamaze gushwana na mugenzi we bari bafatanyije urugamba ndavuga Perezida Kagame niba ari mu kwihimura amateka azabitubwira niba se akoreshwa nabo bose numva forongo avuga nabyo nta gihe kizashira tutabimenye ariko ukuri kose aho kwaturuka n'undi wese waza akatubwira ati noneho ntavuga ati nekana ko yirashe ahubwo akatubwira ati njye wayirashe waba umuti ukomeye aha nihereyeho no ku banyarwanda muri rusange ndakeka ko twaba dutangiye indi ntambwe Rudasingwa rero amateka azatubwira niba beshya cyangwa avuga ukuri ariko ibi yavuze nge ndabibika nk'uko nabitse iby'abandi bose mu cyifuzo cyo kuvuga ngo igihe kizagera tumenye ijuru ryatugwiriye muri 94 ninde warashiriye ndege none nk'umucikacumu kuko nawe uri umututsi wacitse icumu rya genocide watakaje abantu muri genocide muri 94 amagambo forongo avuga yagashinyaguro kubacikacumu ababaje kubacikacumu yavuzwe n'uriya mugabo Rudasingwa nawe ndi kuyafata ndagira ngo nshyireho ngukosore gato nibyo ndi umututsi natakaje abantu benshi Rwanda ariko nagira ngo nongereho akantu gato ko muri 94 ntari mu Rwanda imbere nari maze igihe gito nsohotse ibyo rero hari akantu k'itandukanyirizo bivuga ngo umuntu wari mu Rwanda imbere wahigishijwe imbwa ufite ibikomere ku mubiri ufite ibyanyuzemo muri ariya amezi atatu afite ibintu byamubayeho bye bitambayeho bishobora no gutuma tutumva ibintu kimwe cyo bikoze niba mu byo forongo yumvise yumva ko Rudasingwa ariho avuga ngo iyi ndege itaraswa nta genocide yari kuba aho ndakeka ko yagira uko byumva yewe ibyo mvuga uko numva amagambo cyangwa inyandiko za Rudasingwa nsoma ntanga avuga ati nimwe mu mbarutso ibyo kandi ndabyemera yewe nk'amasozera nemera ko iyi ndege itaraswa ku itariki 6 abantu batari kubyuka ku itariki 7 bariho bicwa muri Kigali ubwicanyi bwakurikiye bukuzura igihugu mu minsi mike yakurikiyeho yenda byari kuba nyuma cyangwa se ntibindi binabe kuko hari amasezerano ariho aba abagabo bariho bumvikana ibyo aribyo byose hari cyahindutse bigendanwe n'iraswa ry'indege reka tujye kwa bwana Noel Twagiramungu wari ucecetse wakurikiye ibivugwa n'aba bagabo babiri nk'impirimbanyi yaharaniye uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu Rwanda aya magambo ya Theogene Rudasingwa warayumvise na ibivugwa na bagenzi bawe muri kiganiro urabyumva wowe urabivuga hwike wakoze mugenzi kandi ndashimira bagenzi banjye ibitekerezo batanze kuko ni umusanzu abantu bakoresha mu kuganira no kubaka abanyarwanda baravuga ngo umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo icyari kibazo gikomerera nuko usanga amaganya n'amarangamutima kubitandukanya n'amateka biragora uko umuntu yumva ibintu cyangwa amaganya afite cyangwa amarangamutima ashaka ko ariyo yaba amateka y'igihugu ariko amateka ni ibintu bikomeza amateka yandika mu gihugu ariko amarangamutima yo nyine aba yanditse ku mutima wa buri wese aha rero niho bikunda kugorera nk'ubu tuvuga tuti ibyo Rudasingwa yavuze abantu babifata gute ubundi umuntu yagombye kuvuga ati ibyo Rudasingwa yavuze ni ukuri cyangwa ni ikinyoma usesengura amateka ku buryo bushize amanga wavuga uti ni ukuri kubera ko nanjye mfite ingingo ziringi kubera iyi ngingo ni avuga ndabona aribyo cyangwa tukavuga uti ni ikinyoma kubera ko njyewe nzi ko
iravuze dore ko ryagenze ngewe dore cyo mvuga ariko uvuze ati byavuze na nagashinyaguro n'uburyo byumva ntabwo uvuze niba ari kinyoma cyangwa rukuri cyangwa uvuze ati iryavuze ni byiza cyangwa suti ni bibi n'amaranga mutima bishobora kuba agashinyaguro bitewe n'ubyumva hano twumvise wereke byavuzwe na Forongo twumvise nibyo masoze yavuze yuko biterwa n'icyo umuntu aho yarari cyangwa ibyamubayeho muri ya mezi atatu buriya bwicanyi burimo kuba niyo mpamvu Forongo ashobora kuba avuga agashinyaguro ibyo ndabyumva neza nanjye niyo mvuze kumo umutima usobetse amaganya udasobanura amagambo niyo kugira ngo dushobore gutandukanya nyine amarangamutima n'amateka tugomba ibyo aribyo byose uko byagenda kose ibibazo dufite n'ibiki biriho ariko amateka yazahora yiyanditse uko yakabaye abayishite barayishimire abo abaza bibabaza ariko amateka nyine ni ibintu bidakuka naho amarangamutima yo nyine ni uko umuntu abibona ni uko umuntu arabyumva kubera ibiharimo umusanzuro wo twagerageza gutanga hano muri iki kiganiro turi kureba isano hagati y'ihanurwa ry'indege na genocide uriya mugambi wo kurimbura abatutsi mu Rwanda tugerageje kubireba mu buryo bw'amateka tukagerageza kubisesengura ku buryo bushize amanga ku buryo tugerageza kwirinda amarangamutima natanga nk'ingingo eshatu nihuse umuntu wenda yabireberamo kugira ngo iki kiganiro tugikore no mu izo ngingo n'abandi babiganiraho bagerageze kubikora uburyo bwa mbere twabirebamo abantu bakunze kwiga ibyabaye ni ukureba icyo twakwita inzira yibanda ku mateka ubwayo inzira yibanda ku byabaye ubwabyo process tracing ni ukureba ikintu ukavuga uti ese byatangiriye hehe ibyo byo kwica abatutsi tukavuga tuti ibyo bya 1959 n'ibyabibanjirije by'ubukoroni n'ibyahehe ibyo ni bya process tracing ugahera ku munsi wa mbere habonetse akantu gatuma iyo nzira yose ikomeza kuzageza 1994 ubundi buryo ushobora kubureberamo ni uburyo bwo kuziganya counterfactual analysis naho wibaza uti ese iyo bitagenda gutya byari kumera gute aha rero niho twibaza tuti ese iyi ndege idahanuka byari kugenda bite ni ikibazo kigorana kubera kuko ntabwo uba ufite igisubizo kigaragara cyo kumenya nuko byari kumera ariko umuntu abireba yavuga ati iyi ndege idahanuka wenda kubera ibihe byariho byari kugira gutya na gutya ntabwo hari kuba ubwicanyi nk'uko bwabaye aha rero bitujyana ku yindi ngingo umuntu yibaza akavuga ati guhanuka kw'indege byabaye imbarutso cyangwa byabaye imvano ya jenoside imbarutso ni ikintu n'akantu gakoma ibintu bikameneka mu kinyarwanda bavuga ngo gukoma rutendere indi ngingo ya gatatu twabireberamo nanone iyo bavuga rero imbarutso nyine zirasumbana ubirebye nko mu isesengura rya gihanga hari ibintu bibiri ni ukumenya ngo ese ni hari imbarutso ya ngombwa kandi ihagije kugira ngo ikintu kibe ukavuga uti hari ikintu kibari ngombwa ukavuga uti ibintu birashoboka ariko iki ngiki kibaye abanyarwanda bavuga nyine ngo ibintu biracika aha rero ni ukwibaza ngo ese hari ikindi cyashobora gutuma ibintu bicika nk'uko byacitse kurusha rira ihanurwa ry'indege ese ihanurwa ry'indege niyo ryatumye byanze bikunze ibintu bicika uko byagenze ni umusanzu natangaga y'uburyo twareba n'ibintu kugira ngo dushobore kumva iki kibazo gikomeye cy'ukuntu twashobora guhangana n'ikibazo kidukomereye cyo gutandukanya amarangamutima n'amateka amarangamutima ni uko umuntu yumva ibintu ariko amateka yo nyine ni ukuri kuziyandika n'ubuvizi n'ubuvivure bakazadusanga bakazajya baduseka cyangwa badushima bavuga bati dore uko abakurambere bacu bitwaye muri aya mateka dore amarangamutima yabo yarabaganje cyangwa se bashoboye kuganza amarangamutima yabo kugira ngo badusigire amateka yo kubakiraho ndakumva ariko aho ngaho ndumva ugiye mu bintu byo kwigisha nibyo uri umwarimu ku muntu ushaka kwiga ariko turi ku kibazo cya amagambo yavuzwe na Theogene Rudasingwa n'ibisubizo bya Ibuka mu Rwanda nk'uko Forongo yabishubije aho ngaho ntabwo uraza ahuze ku kintu cy'imbarutso n'imvano nabyo umuntu yabivugaho ariko subira kuri ariya magambo ya Theogene ku magambo ya Theogene mbona ni umusanzu yahaye abanyarwanda n'abanyamahanga n'abandi bose bakurikira ibyo by'u Rwanda byo kuvuga ati dore ngewe ibyonzi ku byabaye buretse gato abantu benshi
bakomeje gushidikanya ukuri kubyavuzwe na Theogene na Forongo yabivuze hano indege yarashwe muri 1994 Theogene yabivuze mu mwaka w'2011 hafi imyaka 17 irenga nibwo abivuze tuzi nibibazo yagize mu Rwanda n'ubutegetsi buriho muvisha amagambo President Kagame yavuze mu cyumweru gishize n'abashidikanya ati uyu muntu aravuga amagambo bitewe n'iki iryo so muvuga umusanzu uvuga ufite uburemere n'ibintu bingi maze kukubwira uburemere nyine ufite kuba icyitegererezo cy'aho abantu bashobora guhera bashingira impaka ubu icyo twagombye gutanga no kwibaza twese ko ibavuga ni ukuri cyangwa ni ikinyoma niba ari ukuri ese hari abafite izindi ngingo zihamya iby'uko kuri niba ari ikinyoma hari abafite ingingo zibivuguruza atari ukuvuga gusa ngo ntabwo ari byo cyangwa nibyo abandi bakavuga bati twebwe abari kumwe na Theogene icyo gihe wenda hari uzavuga bati icyakora icyo gihe nanjye yarabimbwiye hari uzavuga ati icyakora yigeze avuga gutya na gutya hari n'ibindi rero ntabwo ari wambere unabivuze hari abenshi bagiye babivuga ariko nkuko wari watangiye iki kiganiro ngira ngo ntabwo turi mu mpaka zo kumenya uwarashe indege niba ari byo cyangwa atari byo kuko ikibazo aho kiri nanone hari abavuga ngo icyo kibazo ntikigomba kuvugwa ngo nta ugomba kwirirwa yibaza niba guhanura indege ngo bifitanye isano na Jenoside hari n'uwavuze ati ese iyo ndege yari mwiki tunagaruka gato kuko wari uvuze ijambo imvano twavugaga n'imbarutso ariko tubwiye ko imvano nayo irakomeye kugira ngo tushobore kumenya kira kibazo ndakigarukaho ariko reka tubanze dusubire kwa bwana Forongo Forongo hari abavuga ko ibyo uvuga bishobora kuba ari amarangamutima kuko ntabwo urahakana ko iriya ndege ari imwe mu mpamvu zabaye imbarutso ya Jenoside kambanze mpere kuri masozera numvise ko avuga ko iriya ndege yatumye Jenoside yihuse cyane bigatuma ikwira ahantu hose kugira ngo mbasobanurire abatwumva ko icyatumye iyi Jenoside ikwirakwira hose ni uburyo yateguwemo barayiteguye barebera ku byaba byarabaye mbere nk'uko nabisobanuye za 59 n'ahandi hose barigisha barasansibiriza abantu bibuka ibyo RTM yakoraga bibuka ibyo ngeze na Kantano bakoraga bandikaga ibyo byose byari kugira ngo ibintu bizihute mbere n'ahantu hose ikindi rero ngarukaho ni umuntu uvuga ngo indege ngo itaba ngo ku itariki 7 cyangwa 8 ngo bari kubyuka bagasanga abantu bapfuye babishe nagira ngo mubwire ko ku itariki 5 nayo ndi mu mujyi wa Kigali ahantu igikondo ngira ngo mu matariki 6 gutyo uwitwa Katumba yarapfuye bica abatutsi barabica barahunga aho nari ndi Nyamirambo niho bahungiye ndashaka kukubwira rero ko niyo indege idahanuka ubwishenye bari babutangiye kuko bisha abantu igikondo bisha abantu Nyamirambo ntabwo inkuru yakoreshwe muri Jenoside yakomanze ku itariki 7 cyangwa 8 cyangwa 6 ku buryo wowe uremeza ko tariki 7 ibyabaye byari kuba rwose indege rwose biriya ntibyari kuvuza amaliste yakozwe y'abatutsi ntabwo yakozwe ku itariki 7 cyangwa 6 hari hari amaliste yakozwe ahantu hose aho tugenda muri gacaca bavuga ba gacaca abantu barabiteguye bakora liste mu bigo bya leta aho abantu bakoraga buri muntu wese yari afite ikigo ashinzwe gukoramo liste y'abatutsi bari barabiteguye icyo nshaka kuvuga mugenzi wawe yabivuze ati nibyo nawe ntahakana ko hari imyitego na Jenoside niko avuga si jyewe atariko iyo iriya ndege itaraswa ku ijoro ry'itariki ya 6 ntabwo Jenoside yari gutangira ku itariki ya 7 wowe ibyo ngibyo ntabwo ubyemera na gato ndashaka kukubwira ko yari kuba yendeshobora ko kuba kandi ikaba ifite ubukana nk'ubwo yakora kuko bari bararangije kubiplaninga muri ubwo buryo indege rero ni urwitwazo rw'abantu bashaka kwitwaza ntabwo njye mbona ko indege ariyo yatumye Jenoside ikarakurya nk'uko babivuga reka twumve masozera ikindi nagira ngo yenda gifite akanya gatanu nagira ngo usobanurire uwo mugabo twagira mungu ngira ngo niwakunze kuvuga cyane ngo ni amarangamutima nta marangamutima muri ibi bintu kuko ibyo tuvuga twarabibonye bibayemo kandi amateka ashingira ku ibintu bifatika hari facts zirahari iryo yicwa ry'abantu uko training z'interahamwe ziba ibyo byose ni ibintu bihari bifatika abagiye muri aya matraining barazwi abagiye banakwita izo nterahamwe ukuntu bagiye bigisha abantu amashuri discrimination yigwa mu mashuri ibyo byose ni ibintu bizwi bigaragaza ko Jenoside yateguwe kandi dufitiye ibimenyetso ibyo tuvuga rero
nta maranga mutima namwe arimo kuko tubifitiye ibimenyetso kandi niwe abishaka bwana masozera wumvise aravuga ko yakuye hose kubera ko yateguwe neza atanze ibimenyetso we abona ko rero mpavu yakuye mu gihugu hose wowe si kubibona wamusubize ki bwana masozera hari byinshi mpuza na forongo nemera ko genocide yateguwe ku buryo buhagije nemera ko ntabwo kubera indege iguye ibikoresho byose byashyizwe mu buryo aribwo byashatswe icyo kintu ndakemera ikindi nemera numva forongo atagarukaho ni indege nshaka kugarukaho kuko umuntu warashiriye indege yari yabonye ibyo bintu amaze kutubwira bya Katumba upfa abantu bagashira avuze ko hari ku itariki 3 yari yarabonye iby'ibugesera yari yarabonye izo ntera hamwe z'iantrena yari yarabonye amarista akorwa yari yarumvise kantano ni ukuvuga ngo hano ntitaye kuvuga ngo ninde wayirashe kuko ngira ngo sicyo cyatuzanye oya ntabwo aricyo ndavuga nti uwayirashe uwo ari we wese yakoreje agashirira ku nzu y'ibyatsi ni ukuvuga ngo ku itariki 6 hari icyahindutse ubuzima bw'abanyarwanda ibyo tugomba kubyemera kuko nibwo nibwo ijuru ryabaguye hejuru ryamanukanye n'indege ariko kuvuga ngo ibyayikurikiye ibyo rwose ntabwo byari gukwira igihugu cyose uko byagenze kubera indege iguye byagikwiriye kubera uko byateguwe kuko hari n'ahantu ushobora kugera ugasanga barisha abatutsi batuyeho kandi n'uwari kubaha Habyarimana bari kumwicira mbere wenda ndakabije ariko icyo ndashaka kuvuga ko batamukundaga bose abicaga abatutsi siko bakundaga Habyarimana uguye mu ndege icyo nshaka kuvuga nuko iriya ndege yinjiye mu mateka yacu ndagira ngo ngaruke kwa Noheli kubivugaho si amarangamutima uko umuntu abyumva bivuga uko tubyumvise kimwe iki kiganiro nticyaba kiriho ariko nanone nkagaruka kwa forongo nkamubwira nti ntabwo dushobora kubara amateka y'abacitse ku icumu ntidushobora kuganira genocide dusiga ku ruhande inyuma indege iriya ndege rero ibyo Rudasingwa yavuze bishobora kuba ukuri nk'uko bitaba ko icyo si ikibazo cyacu cyanjye reka nivuge ni amateka azabitubwira Rudasingwa yari umwe mu byegera bya Kagame bya perezida uriho haba mbere y'intambara haba nyuma n'ibi bivugwa abivugira kubananiranywe akaba harimo kwihimura avuga ati nawe tujyane muri ibi birashoboka ariko ashobora no kuba bivuga kubera umutwaro w'ikinyoma umuremereye mu gihe asanga n'uwahishira yenda ari bamuhigisha n'uruhindu ibyo byose ntitugire icyo tujugunya ngewe ndavuga ngo icyampa mu nyungu z'abanyarwanda tukabona umuntu umwe uhaguruka akavuga ati rega sinabibwiwe ahubwo n'igihe wabikoze amateka y'abazadukurikira yahinduka haba hajemo akantu gato gahindura ubuzima buri imbere nicyo nshaka kuvuga bwana twagira mu ngo forongo yakweretse ko byo avuga atari amarangamutima ari ibintu yabayemo ari ibintu yiboneye wowe urabivuga ko iby'amarangamutima bwana Noel amarangamutima bivuga uko umuntu abona ibintu kandi ni ngombwa buri wese agomba kuvuga ibintu uko abona ibintu uburenganzira gusa umuntu agafite ni ukuvuga ko ibyawe wavuga ko ariko kuri konyine kandi ukunyuranya nawe afite icyaha ari mu ikosa cyangwa se agira nabi ahubwo impaka nuko nyine abantu bavuga bati uko abantu babona ibintu bose niragira amahirwe yo kubivuga babijeho impaka aha rero niho umuntu yagarutse ku kibazo cy'ihanurwa ry'indege hariho uburyo bwinshi abantu barimo kuvuga bati abakekwa guhanura indege ahenshi harimo ibice byibura bibiri by'ingenzi iyo tuvuze uruhande rwa FPR cyangwa se uruhande rw'abahutu b'intagondwa bari muri leta ku kibazo cy'abahutu b'intagondwa ari nayo ingingo abantu benshi babaje kujya bemera ugira ukavuga uti ariko se cyari cyane cyo gutegura genocide ukavuga se Habyarimana yari gutegura genocide ariko se none se yari yahuye kugira ngo ikundire ukongera ukareba muri ako kazi ukeka abantu bari bamwegereye bakavuga umugore we n'umuryango we bati indege yaranutse ni uko bahita batanga na lisite ngo abantu batangire bice ese umugore we niwe wishe umugabo we kugira ngo noneho akore iyo genocide yasa nayikoze kugira ngo abane mike hazamo n'ikindi kibazo ukavuga uti ese mu by'ukuri ninde byagiriye akamaro abo barabikoze kugira ngo nabo bashobore gutsindwa intambara vuba ese ni uko batari babiteganije niho haza rero cyane cyane ikibazo cyakunze kuza bamwe bavuga bati wenda yaba FPR yabikoze
kubera ko umwuka wariho mu gihugu umuntu yabonaga ko wakoma imbarutso ibintu byacika bikaba impamvu yo kugira ngo iyo ngoma iriho itsindwe Burundi ishobora kuba imwe mu buryo bwo kurwana intambara ibyo ni ikibazo na cy'umuntu agomba kureba kubivuga rero ikibazo ni ukuvuga ngo ese amateka azadukurikira mu myaka ijana mu myaka 200 azatubwira ko Habyarimana yiyahuye kugira ngo abatutsi bakone bashire azatubwira ko umuryango wa Habyarimana wamuhitanye kugira ngo umare abatutsi ufite icyo ushaka kugeraho cyangwa se azatubwira ko hari umuntu wahisemo ari abahisemo ko bati uwakwita Habyarimana byaduha impamvu yo gufata ubutegetsi ibyo ni ibibazo twibaza icyo abantu bakeneye ni ukugira umwanya urubuga rwo kubibaza no kugerageza kubitekerezaho kugira ngo amateka azadukurikira azatanga igisubizo byasanga bamwe baragezeho cyangwa se byaragize icyo bimara mu Rwanda u Rwanda ntabwo ruzasohoka mu bibazo rurimo rudashoboye kubona akanya ko kubiganiraho nk'uko tubiganiraho ariko ayo mateka aragoye kuko ayo mateka nkurikije nk'iki kiganiro gusa iminota tumaze kuvuga ukuntu ibintu birimo kuvugwa ukuntu azandikwa n'uza yandika biragoye kuzagera ku kuri uko wifuza ndabona bitoroshye ariko nsubire ku maranga mutima Forongo yakubwiye ko ibintu yavuze yagiye atanga ingero kuko birasa nkaho amagambo wavuze yamubabaje nk'umucikacumu kubera ko waravuga ati narabibonye yaguhingero za bakatumba ukuntu gatumba yishwe nubwo tutazi uwamwishwari we ariko abatutsi barapfuye aho ngaho niho ntashaka gusobanura aho ngaho ndubaza hari ubu hari nk'inyandiko nyinshi zigenda zandikwa hari ibitabo bigenda bisohoka nk'ubu natanga igitabo giherutse gusohoka cy'umugabo witwa André Gishawa ni umushakashatsi w'umufaransa cyitwa De la guerre au génocide ni igitabo nzi kubera ko nagize n'uruhare mu kugihindura mu kinyarwanda kugira ngo n'abanyarwanda bashobore kukijyaho impaka tuvuga ko kuva ku ntambara kugera kuri genocide ni igitabo cyerekana ibyabaye mu Rwanda kuva ku munsi wa mbere w'intambara kugera kuri genocide cyane cyane kicibanda cyane cyane uruhare rw'abari bagize ubutegetsi bwa Habyarimana rwagize cyane cyane mu byatumye genocide iba muri icyo gitabo rero ibintu kukunda usanga bikunda kugaragaramo n'ibyo bikorwa nyine uravuze uti Katumba yarapfuye ariko se ntitwibaze tutese Katumba yishwe nande kandi kubera iki niba uvuze ngo Katumba yarapfuye abantu baratugomba kuvuga uti tugomba no kwibaza tutese Katumba wamwishe ninde kandi yashaka kugera ku ki si Katumba gusa wapfuye tugomba tuti twabonye abantu nka Gatabazi umwe mu bayobozi bakuru b'ishyaka PSD wari mu baminisitiri bakomeye kandi wari mu bantu barwanya ubutegetsi bwa Habyarimana bari bahagaze bati igihugu kigomba kuva ku ntambara kandi kikava ku ngoma y'igitugu uwo muntu bakamwica ese uwamwishe yari agamije iki n'abandi bapfuye ubwo bwicanyi rero bwagiye buba hari urusobe rw'impamvu zagiye ziba iyo riratujyana rikatugeza ku ntambara kuko tese uruhare rw'intambara mu gushyushya imitwe no gusubiranya mw'abantu aho naho wenda nkubaze ikibazo nari navuze ko ndibu kubaze kugira ngo n'abandi bashobore kuvuga wari ni wowe wazanye igitekerezo cy'imbarutso n'imvano imbarutso ntabwo wiyumvikanaho kuko Furungo aracyahagaze aho yarahagaze ndumva wowe na Masozi aramusa nkaho muvuga kimwe tujye ku mvano imvano ni iyihe buretse Masozi era hari ibintu nashaka kuvuga kuri ibyo mugenzi wanjye naho yari wavuga hari ibintu avuga ati abantu bemera ko ibyo batekereza byonyine ari byo muri aya mateka yacu yavuga n'aya kera iryo ni nk'iterabwoba mu bitekerereze ariko nanone uburyo agaruka ku marangamutima burasa n'ibyo ibyo Forongo avuga ati biriya si byo kubera ko ukumva aradushakira impamvu kwa Rudasingwa zisa nizamudiskredita nkoresha igifaransa ndabyumva no kwa Noheri ntabwo Forongo avugishwa n'amarangamutima gusa harimo ukuri harimo ibyabaye byamubayeho utakumva mu gihe mutari kumwe ni kimwe mu bibazo abanyarwanda dufite umuntu ashaka kukuvugira akababaro kawe ntareka ngo wowe ubyihugire kubyumva nabishobora aze kugufasha muri urwo rugendo ashaka kubivuga uko abishaka ibyo ndabyumva hagati ya Forongo nkabyumva no kwa Noheri ikindi kintu nashaka kugarukaho ku byo Noheri yari amaze kutubwira yazamuye ikiganiro ku wabivuze ko ari profesori yakizamuye hejuru hari aho yavuze ati warashe indege yashakaga iki icyo gikorwa ninde wakiboneyemo inyungu asa n'ushaka kuvuga ati yenda
FPR yagomba kurasa indege ngo ifate ubutegetsi. Ibyo no kubireba uruhande rumwe. Mwibuke ko Rwanda hari hamaze kuba amasezerano. Yajya mu bikorwa ushobora no gutekereza uti hari n'abari kuvuga batereka twica abatutsi. Noneho FPR yinjire intege zacitse idafite abayifasha imbere. Muri urwo rwego ubabonaga ko n'abahutu batavuga rumwe na Habyarimana bitwaga nanone hasi ndiho mvuga ko ari ukuri ariko n'indi nzira tutagomba gusiga inyuma. Icyo nshaka kuvuga rero gihe icyo twakura muri ibi waruvuze ikiganiro n'igito amateka azagenda gute umuganda natanga muri ibi ni ukuvuga ngo nimvugana na mugenzi cyangwa na Noheli yumva akababaro kanjye ntashake kumva ko mbivuga uko we abizi aho yanyuze simpazi nk'uko atazi aho nanyuze. Noneho nawe navuga mutega amatwi mukababaro ke sinshobora kukamenya. Iyo utakamenya rero wibishakira amazina wibyita amarangamutima bifate ko ariko kuri kwe cyangwa se ngo noneho umubonere impamvu itumye abivuga atyo. No nicyo nashaka kuvuga mugenzi. Twagira mungu musubize gato iminota mike ujye kumva hano tujye kwa Forongo tubuze imvano. Rero niba imvano ni ukureba ikintu cyaturutse ukureba uruhererekane rw'ibintu uko byagiye bigira tutagiye mu mateka ya kure tudukareba ibintu uko byahindutse guhera intambara itangiye amashyaka atangiye nanone ukabirebera imvano ukabirebera mu miterere y'ubutegetsi bwariho ubutegetsi bwa Habyarimana ubutegetsi bw'umuntu umwe ufite ubudayobora igihugu nkike ibyo byose bigenda biba biba uruhererekane. Imvano tutagiye mu magambo yo kwavuga ko hari uruhererekane rw'ibintu byagiye bikurikirana. Uruhererekane Forongo yarutangire muri 59 wowe urutangiye rahe? Uruhererekane rutangirira kure rutangirira mu mibanire y'abanyarwanda ariko cyane cyane twabirebera mu gihe cy'ubukoloni tukareba igihe cy'ubusumbane bukabije ari nabwo havutse ibibazo by'amoko tukongera tukabirebera mu buryo bwa za 59 gukosora ubutegetsi bwari buri mu maboko y'agatsiko gatoya k'abantu nanone bwimutse bukajya mu kandi gatsiko ubutegetsi bwari bufitwe n'agatsiko gatoya k'abatutsi bari bafashijwe n'abakoloni noneho burongera bwimukira mu gatsiko gatoya k'abahutu n'ubundi bafashijwe n'abo bakoloni. Aho niho usanga hari imvano y'ikibazo cy'imiryane yagishimira ku moko ubwo buryo bwo gutegeka bushingiye ku muntu umwe kandi ari mu gatsiko gatoya k'abantu bagize bati icyo bahuriyeho niyo mvano ikomeye yaje gutera jenoside. Noneho jenoside tukayibonaho abantu bamwe bumvise nagira ngo ariko aho ngaho nibyo masozera bivuze neza ko abantu bumva ko bagiye gutakaza ubutegetsi bakumva ko kugira ngo bagumane nuko bamara abantu. Forongo urampamagara hari icyo kuvuga aho ngaho nagira ngo ngaruke inyuma hari ikintu rwose nuko bimaze akanya ntavuga abantu bavuga kuri uwo mugabo Rudasingwa ngira ngo nacyo yaduhuje uyu munsi nagira ngo rwose mbabwire ko uriya mugabo ari umunyabinyoma byeruye ibyo avuga ni ibinyoma. Bakomeje bavuga ngo se umuntu yavuga ko ari ibinyoma ngo biri mukuri nge ndababwira rwose ko ari ibinyoma byambaye ubusa. None urabivuga ushinge kuki Forongo? Ndashaka kukubwira ko uriya mugabo uyu munsi ibyo n'ejo n'abari bari kumwe ejo bundi azabavuga ibindi ko bamubeshye. Nagira ngo nkubwire ko uyu munsi yahunze mu Rwanda ajya muri Amerika ibyo avuga byose bishingiye ku mibereho arashaka amaramuko arashaka gucuruza amagambo ibintu avuga ngo hari ibintu azi ngo hari ibintu azi byakozwe by'abaye mu Rwanda abitwerera FPR ndetse abitwerera no perezida wa Repubulika ibyo byose kugira ngo abazungu yatracting abazungu se kumwizera no kubasha kumuha amaramuko. Icyo rero ndagira ngo mbabwire abantu bakimenye ko ikintu kihishe inyuma y'ibyo bintu harimo inda amaco y'inda n'agatsiko akorana nako karahari karaza. Icyo rero nagira ngo abo bagabo bakimenye banabyita amarangamutima uko niko kuri ko ibintu biri aha ngaha uko bimeze. Mbabarira gato ndakureka ukomeze reka twumve Masozera. Ndakumva mugenzi. Ayo maco y'inda urabyumva ukuntu abivuga gato hanyuma musubize ijambo. Ibyo bintu aho niho ntashaka kujya nibyo nabwiraga Noheli nitureke kumenyera abandi gituma bavuga. None se uwabaza Forongo ibyo bintu atubwiye yemeza aho akora muri ibuka yabikuye iryo banga nari twese turimenye bityo nabishyira hagati
yarikuye he aho yicaye muri ibuka ibyo ariho avuga burya mugenzi utunze umuntu rutoki izisigaye ziba zikureba none se wari waravugira nde ndavuga Forongo ariko Forongo ni umunyabanga nshingwa bikorwa wa ibuka ubu turamuvuga iyo ariho avuga ngo Rudasingwa arakoreshwa ninda aha munyumve neza simburanira Rudasingwa ndaburanira cya gitekerezo nari maze kubwira Noheri mvuga ngo iyo avuga ati Rudasingwa aravugishwa ninda turabizi birazwi aratubwira ati ni fact tuziko tuziko ndabaza nti Forongo nk'umukozi wayibuka ibyo bintu biza ate none se wajya kure muri iyo mitekerereze yakamubaza ati wowe ukoreshwa nande nicyo kibazo mfite arashaka kugusubiza Forongo urakoze cyane nagira ngo nkubwire ko kuba muri ibuka ntabwo byatuma utamenya ibiriho ku isi cyangwa umenye ibiriho mu gihugu cyawe icyo ni kimwe ikindi nshingiraho nuko uyu mugabo kuba imyaka cumi n'ingahe yose ishize avuga ngo azi ibintu abibiki iyo aza kuba ari umunyakuri ushaka kubaka sosiyete y'isi ushaka kubaka umuryango nyarwanda aba yarabivuze kera cyane ibi byose rero bivuze kubera ko amaze kubona ubuzima bumunaniye amaze kubona ntacyo gishoboye abo mu buyobozi bw'iki gihugu kandi akavamo nabi kubera agasuzuguro kubera kutabasha gukora ibintu hanyuma agatangira kujya guhimba ibintu jenoside yakserewe nuko indege yaguye ibyo byose akarangiza akanatanga avuga n'uwabiteye iyo aza kuba ari umugabo uvuga ukuri aba yarabivuze kera rugikubita akimara kubibwirwa akitandukanya nabo bamaze kubimubwira kandi bisiraho kutubana ibintu nibyo bikaba ari imyaka ingana gutya ukuri kwawe ninde wakwizera twagira mungu amaco y'inda ya Rudasingwa nk'uko bivugwa na Forongo bivugaho iki kuko arasa n'usenye ibyo mwavuze byose masosere uranyumva ndakumva hari icyo wavuga kuri icyo mwingi amaze kuvuga mugihe dushaka twagira mungu no kuri ibyo ntabwo mbitindaho ntabwo uko Rudasingwa bayo nkuzi ndumva ikiganiro kijya hanze y'icyo kwibasira umuntu cyane ntabwo icyo navuga muri make ntabwo nemera iyo nzira Forongo ariho anyura ntabwo ndumva ko mfite ukuri nkaba numva jyewe nta bindi navugaho simburanira Rudasingwa ntabwo ibyo arimo simbizi ariko icyo nakubwira cyo ngarutse aho twahereye yaba Rudasingwa yaba undi genda garuka ku ndege mvuga nti icyifuzo cyanjye nkamasozera nkanacyifuriza abandi abanyarwanda bazadukurikira nifuza ko amateka ya vuba yazadukuriraho gushidikanya ku muntu warashiri ya ndege twagiye mu mfatizo zo kubaka ibiri imbere twagira mungu turamubonye wumvise ibya nyuma avuga Forongo avuga ko ibivugwa na Théogène Ramacho yinda no kuntege yamuvuga hari ukuntu mwagiye muse nkaho mushaka kuvuga ahalaho ushyigikira Théogène ubundi ugasa nkaho umuvuguruza ariko kuri Forongo byose arabisenya avuga ko ibintu byose akora na Macho yinda urabivuga ko ibya Macho yinda masozera ahubwo hari aho mpunda sinoge avuga ati oya ni Forongo arangamutima bigasa no gutera abantu ubwoba uri ukora amarangamutima ni iyo uvuze ngo ndatekereza ko ndifuza ko ndibwira ko na amarangamutima niko bigize ugomba kuvuga uti ibyo nzi ni ku itariki nyiri habaye iki ngiki icyo ngicyo ni ikintu uzubura ko amarangamutima ngo afite uburenganzira bwo kubivuga ariko iyo uvuze ngo ndatekereza ko cyangwa kuriya ngo mwese murabibona oya uvuge uko mbibona ni uku nguku utange n'ingingo zigaragara nibyo navuze ni yari kuba byiza yatubwira ati Rudasingwa yari yavuze ni ikinyoma kuko ku itariki avuga ngo Perezida Kagame yamubwiye ibi nyanje narimba icyo ni ati ni ikinyoma undi akavuga ati ni ukuri kubera ko iri niye ariko ntiwavuga ngo kubera ko ngo yagize gutya ngo kubera ko ibyo ni amarangamutima icyo gusa nagira ngo abicyo nanone amaco y'inda ya ariko ntabwo arushubije nari nkubajije ibivuzwa na Forongo ibi byose avuga bivugwa na Théogène yabishyize mu ijambo rimwe na Macho yinda ibyo nyine ni ugutekerereza umuntu njyewe ndeba gusa ibyo yavuze umuntu akareba ukuri kwabyo ko byaba ari ukuri cyangwa ari ikinyoma no tukagenda dushaka abantu bagenda baduhereza ingingo bazivuguruza n'ababishyigikira bavuga bati ibavuze icyo akora bisa n'ibyo kanaka yari yavuze bishobora kuba ari byo undi akavuga ati ntabwo ari byo kubera ikinyoma ariko umbwiye ngo ntabwo ari byo kubera ko ari Macho yinda nta gisubizo biduhaye mbese ntacyo bari twunguye mu mpaka turi kujya ngira ngo nibyo masozera bari ikibazo no mvuga tese wowe uvuze iyo ngibyo uba uri kuvugira nde iyo uvuze ngo ni ibingibi uravugira nde ugamije iki aha rero nibaza ko
masoza ravuze ikintu kizabaga ati icyo twifuza nuko mu gihe cyavuba twazamenya hano indege sinamya ko kuvuga ngo tuzabishobora vuba ntabwo byoroshye ndiri nahamya ko ubucamanza bwa hano icyaha ko byaba ari nabyo byanze rikunze ibyo ntabwo birashoboka ko abantu bashobora kuzasanga barinze ariko icyatugira icyo mbona dukeneye cyane ni iki nukugira urwo rubuga rwo gushobora kubivuga abo bantu bafite ibitekerezo binyuranye bafite amarangamutima yabo nk'uko yabivuze ndabafite ibyo bazi byabaye ko bose bagira amahirwe yo gushobora kubivuga none abantu bakagenda bashungura bavanamo igifite akamaro ntibivuga ko ibyo tuzashungura abantu bose bazabyumvikanaho ibyo ntabwo bizigera bishoboka ariko byibura habaho igicishirizo ukavuga uti ibyo ari byo byose abantu bashobora kubona ko izi ngingo izi n'izi zirafatika uyu muntu yatanze ushobora kuvuga uti uyu muntu n'ubwo yavuga mbishidikanyaho ariko ndumva bishobora kugira ireme ibyo rero ntibyashoboka mu gihe tutagize amahirwe y'uko abantu bose bafite icyo bazi bagira icyo bavuga badatinya ko babita ko ari amaco y'inda badatinya ko babita amazina anyuranye mbese ntawe utinya gucecekeshwa nanone ariko abantu ntibapfe kuvuga ibyo biboneye abantu bakabaha imbago nyine ubuze ikintu cy'ikinyoma cyangwa uvuga ikintu wa mugani kubera amaco y'inda hakaboneka nyine inzira zinyuze mu kuri ziri ku mugaragaro umuntu ashobora kuvuga ati akagawa ku mugaragaro ati ibukoresha ntabwo ari byo ni inzira zigayitse ni inzira zo gutoneka abantu ni inzira z'agashinyaguro ariko nanone ibyo bigakorwa mu buryo bw'ikinyabupfura kandi mu buryo nyine bushyizwe ku mugaragaro aha rero ngira ngo nasoza mvuga ko ikibazo gikomeye ku ibibazo byose bikomereye u Rwanda dufite hari umusore waririmbye ati jenoside yakorewe abatutsi n'uwo musaraba w'u Rwanda nibyo n'uwo musaraba ariko uwo musaraba tugomba kuyikorera tugomba gufata ingamba zose zituma dushobora kuwikorera kimwe n'indi misaraba yose ibyiganira mu mitima y'abanyarwanda ni uko tugira amahirwe yo kubivuga buri wese uko abyumva buri wese akavuga ko kababaro ke noneho kababaro duhurije hamwe niwo musaraba tuzafatanya kuyikorera turimo kurangiza ndumva umuntu umpamagara ngira ngo ni masozi umpamagara ni forongo umpamagara forongo umpamagaye nimo no kurangiza vuga icyo ushaka kuvuga hanyuma mbaze ikibazo cya nyuma nagira ngo mbwire uwo mugabo usibye ko arangije neza avuga ko jenoside ari umusaraba w'u Rwanda ibyo ndabyemera ndemeranya nawe ikindi nagira ngo mubwire amaco y'inda nayo bagomba kuyareba mu byo tuvuga bakareba no muri iyi kese turimo tubwiraho aka kanya mbisubiremo niba umuntu amaze imyaka 16 afite amakuru yamara kwitandukanya n'abo bakoranaga agatangira kuvuga ngo ndavuga ibi uyu atakiri muri leta nk'uko wabivugaga biba bigaragara ko hari ibyo yahishaga cyangwa hari ibyo yashakaga kubera inyungu ze bwite iyo aza kuba ari umuntu akimara kumva iyo nkuru akabyumva akavuga ati genda ashaka kubaka sinshaka gusenya ntabwo ukuri yari guhita yitandukanya n'uwo muntu akavuga ati aka kanya tuyitandukanyije niyo mpamvu rero rwose byumvikane si ugusebanya si ukugira gute ndagira ngo byumvikane ko ariyo mpamvu mbibona nk'amaco y'inda kubera ko arimo ashakisha imibereho naho ubundi kandi tumusabe mu byo azajya avuga rwose bindi areba ibindi anyura ku ruhande bivuga uko biri jenoside yarabaye yarateguwe yashyizwe mu bikorwa tuzi uko byagenze n'amahanga arabizi bazajya bareka kureba utuzina bashaka kwitira jenoside no gushaka uko byagenze bidakwiye uko biri twebwe ni nayo mpamvu wumva tuba twahagurutse tukarwanya ibintu nk'ibyo ngibyo gushaka uko byagenze ngira ngo ni byiza kuko nk'uko abagenzi bamaze kubivuga bigaragaza ukuri hakaba amateka uzadutegurira ikindi kiganiro cyo kuvuga noneho neza ababwire imvo n'imvano ya jenoside uko byagenze ariko ntakorera ntawadutumye twebwe turarwana na koze yacu dufite turarwana n'abantu bashaka gupfobya jenoside bafite inyungu zabo bwite naho kuvuga ngo nahankorera nde ntawe ndakorera abacitse ku icumu ndavugira abacitse ku icumu ndarwanya abajenosideri ndarwanya n'abanegasiyonisti turangize ikibazo cya nyuma kuko natangiye mvuga ko impaka zishingiye ku byavuzwe na Rudasingwa ko ihanurwa ry'indege ari imwe mu mpamvu yatumye jenoside iba niko yabivuze ati hari izindi mpamvu nanjye ndarangiza mbaza ikibazo cya nyuma nsubira ku byavuzwe na Rudasingwa mu byumweru bibiri bishyize ni wo bisimbarayeho cyane bwa na Forongo kugeza ubu
nyuma ya magambo uvuganye na bagenzi bawe uracyagahagaze hahandi kuko kuvuga ko indege irimwe mu mbarutso no gupfobya genocide umuntu witwaza avuga ko ingo kuko indege yaguye ngo niyo mpamvu genocide ngo yakozwe yabaye akwaruma na buri yabukana no gupfobya kuko genocide yarateguwe bayiteguye banagereranye bavuga bati bareba ibyo batakoze imyaka yashize bavuga bati bibeshye kera abantu bahungiye mu kiriziya turabihorera no mu kiriziya baradiproyingiye abantu bose barabica na za kiriziya barazisinya bikubwira ko byari barayiteguye kandi barabishyize mu bagashaka na strategie zo kugera mu bikorwa indege rero ni urwitwazo rw'abantu indege igitagwa abantu bari gupfa bari kuba indege yaraguye genocide iraba ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza ibyo ntabwo mbiha agaciro cyane okay reka tujye bavuga ngo ni amateka byanditse mu mateka abo ntibaheruka ni Kigali bazaze bagere Kigali barebe ku kibuga cy'indege mise nationale ya Divakazinga n'ibisigazwa by'ira ndege birimo mu bintu abantu bagomba bakareba twabishyize mu mateka ntabwo rero tubihunga nk'amateka y'u Rwanda bwana twagira mu ngo uramwumvise n'ikibazo cya nyuma ihanurwa rw'indege no kutangira kwa genocide aravuga ko ari urwitwazo wowe urabibona gute uko mbibona nuko genocide ni imvurirane y'ibintu byinshi cyane indege ikaba yarabaye gukoma rutendere yabaye imbarutso ituma genocide iba uko yagenze sinzuze ko iyi ndege idahanuka wenda harukundi genocide yashoboraga harubwicanyi bwashoboraga kuba ariko sintekerezaga yashoboraga gufata intera yafashe iyo sano mbona hagati y'ihanurwa ry'indege n'iriya genocide icyo kintu nacyo mfurongo arangijeho ni cyiza ko ibyo ndege nyine mu mateka yacu babishyize na hariya ariko n'ibijyanye nabyo byose nyine ni ibibazo niho tugomba gushyira mu uwo mutwaro wose tugomba kwikorera kugira ngo twumve iyo genocide ni uko tuntu twose tujyanye nayo twatumenya ariko ari ntangaruka ku bya Rudasingwa kuvuga ngo ibyo yavuze igihe yabivugiye harimo ibibazo byinshi koko bimureba bireba n'abandi bose babyumva ariko mbifata nko umusanzu yahaye abanyarwanda kugira ngo bashungure ntibivuga ko ari ukuri ntibivuga ko ari ikinyoma ariko ni umusanzu tugomba kubakiraho mu kugenda tumenya ibyabaye mu kugenda tuvuguruza cyangwa se abafite ingingo zishyigikira ibyo yavuze kubikora ntabwo ari ikintu tugomba kwamagana ngo ni icyagombaga kuba ahubwo ni ikintu twagombye gushyigikira ko n'abandi bose bafite icyo bavuga bafite kandi uruvugiro babikora bwana Masozera soza iyo ndege n'urwitwazo urabivuga kwiki mugenzi umuntu wambwira ngo mu Rwanda habaye genocide kubera ko indege yarashwe ntabwo nakumvikana nawe yababeshya genocide uko yabaye yarateguwe hari ibintu twajyaga tugira mu dukurikira ya mabarura yabaga i Rwanda bakavuga bati ijoro ry'ifatizo indege yakomye imbarutso sinzi niba ikinyarwanda bivuze ngo gukoma imbarutso bivuze ngo niyo mpamvu icyo nshaka kuvuga yabaye ifatizo ry'ubwicanyi bwakwiriye mu gihugu uko bwakwiriye ntabwo ariyo mpamvu ya genocide ni imbarutso ya genocide hanyuma kandi hari ikintu Faranga yagarutseho kenshi atubwira ati imyaka ishize ni myinshi Rudasingwa acecetse ahubwo jye navuga ngo ashobora no kuba aje vuba imyaka ubungubu aho gacaca zigenda umuntu aje akatubwira ati muri aka gace ndimo byagenze gutya na gutya akabivuga uyu munsi ntabwo icyo twakigizayo ngo abashaka kutumva ibyo bintu ari bavuga ntibabyigizayo ngo bavuge ngo kuki ubivuze imyaka 17 inyuma unyumve neza ntabwo umugambi hano ari ukuvuga ngo ibyo Rudasingwa avuga nibyo cyangwa sibyo umugambi ni ukuvuga ngo iyo ndege ndarangiza mvuga nti icyifuzo kuri jye nuko nazamenya n'abanyarwanda bakamenya nta gushidikanya kurimo ibyo kandi nabyo Noheli yabigarutse kuko yenda tutazigera tubyumva kimwe ariko icyazana umuntu akatubwira ati nijye bayirashe hari umutwaro umwe uvuyemo mu bibazo by'inzitane dufite imbere
urakoze mugenzi. Nanje reka nkushimire bwana Etienne Masozera, nshimire na bagenzi bawe Janvier Forongo ikigari na Noheli Twagira Mungu umwari mu muri kaminuza muri Amerika. Ndabashimye mwese kuri ibitekerezo mutanze nshuti mwumva ikiganiro imboni mvano na hadusoreje imboni mvano y'uyu munsi. Mwizina rya mugenzi wanjye Jacques Nitegeka wafashije kubategurira ikiganiro ni Ali Yusufu Yenzi ubasezeho nkaba mbifuriza weekend nziza.